Umugabo n'umugore bemeranyije ko uzajya uca inda inyuma azajya ashyira agashyimbo kamwe mu gitebo. Hashize imyaka itanu, umugore azana igitebo cye abwira umugabo ati: "Mbabaye naguciye inyuma gatatu, ngibi ibishyimbo bitatu mu gitebo cyanjye. Wowe gitebo n'ibishyimbo byawe biri he?" Umugabo aramusubiza ati: "None se biriya tumaze iminsi turya uzi ko byavuye he?"